Mwitaba se umwitaba, uretse kumwitaba. Kandi umbwiye ko nta kintu ugishoboye muri Ubu aka kanya uri imbere yanjye, ntiwamwitaba. Kubera iki se? Ntuya, banza tuvugane, umbwire ibyo ushaka. Mabuja, ngaho umbwire ibyo ushaka. Bambwiye ko nzajya nkubaza icyo ushaka. Niba icyuya cyanjye, ubwo ndagenda. Nyine ukuremo uwo mupira, uhindure. Hanyuma? Izo nkweto zo wambaye zo rwose nazihuzwe kuva inda ikinjiramo, nuko nakomeje kubiguhisha, ariko wenda kubona nkaruka narazihuzwe. Nuko ikindi? Nta kindi gihari. Nibyo. Iyo akanwa gakana gahuzwe rero kagira n'ibyo katwarira, karashaka iki rero? Ndasuteka igitoki kirimo intoryi n'imboga bitogosheje gusa. Intoryi zarapfuye ariko. Iminyururu y'isezerano. Umupangu wanjye nari nkugezeho, habuze akantu gato nyine gato, ntazi uburyo, ntazi n'uburyo bigenzemo. Hakurya ntabwo ugiye ntekereza ko iyo migambi yawe yose ufite n'ibyo upanga ari ibintu bikwiye gukorwa muri ubwo buryo ubishaka. Ushaka kubitekerezaho kare. Ariko wowe ibyo ni ibiki? Impungenge zawe ntizishira. Uzi ko ugira impungenge nkumva umeze nk'aho utari umugabo. Ese uzatandukanye Mu n'abagore? Kinyarwanda ngo ukuze asigaho. Ntabwo. Hari ibintu uba ubona ukavuga uti: "Ibi bintu ntabwo bikwiye." Ngaho utekereza uramutse ukoze igikorwa nk'icyo, Ugiye ngo kwica umwana, ukica umwana bakagenderamo na nyina. Ni mushiki wanjye rega, ndacyamufiteho ubwo burenganzira. Ibyo bya mushiki wawe, ibyo byararangiye. Ibyo bintu rero ndagusaba Tatugezemo. ko Ntabwo twe isano ntabwo riri gukora. Wowe ubyumve ko ritari gukora. Kuri wowe ntirikora. Ariko Mana yo mu ijuru! Kuri wowe ntirikora. Kubera iki biriya bintu bimbayeho? Kuri wowe ntirikora, ryewe rirakora. Manzi, impungenge zawe ntabwo ngishaka kuzumva. Nutazumva se kuzicuza ubuzima bwawe bwose? Uzicuza ubuzima bwawe bwose kuko hari Umupango wanjye nywupanze neza, ndawusohoye. Hi! Ariko ubundi Fabiola ni igiki? Ariko wagira ngo wanamwibagiwe. Fabiola aramutse amenye ko ibi bintu byose urimo ubipanga, akabimenya neza, nawe uramwizi. Umva nkubwize ukuri. Yagucanaho umuriro. Nta byo kuncana umuriro. Yakwizirikaho, kandi urabizi ko bavuga ko akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye. Nanjye ngiye kuzamwizirikaho paka iriya nda ivuyemo, nawe ubwe akamvira mu buzima. Ngaho tekereza igihe icyo ari cyo cyose Rafael azamenye ko uyu mugambi ari wowe wenyine, ukagira abanzi babiri noneho, ukagira Rafael, ukagira n'iriya nshinzi y'umugore Fabiola. Wahangayika, iyo nzobe yaba igikara, ukaba kubwira kabiri neza umuntu mwajya muhura ntakunyweraho n'amazi. Ntabwo nkushyigikiye muri ibyo bintu byose urimo. Icyo nakugiramo inama, nubwo waba utari bubyumve, nuko ibyo bintu wabireka ukabivaho burundu, ugafata icyemezo kizima, ukamenya ko ubuzima ari ubwanjye nawe. Kugeza ubu ngubu Rafael yigwiriye mu rukundo, kandi yagombaga kurugwamo kubera yuko icyo yaragutegerejeho ntakibonaga. Nanjye warankuruye uranjyana, amarangamutima yose urayitwarira. None ubu ngubu ndi mu majune, ntabwo mfite iburyo, simfite n'ibumoso. Ubu ngubu ahubwo uratuma nsubira inyuma, nkumva mu bitekerezo byanjye biranancanze. Ariko Manzi, uzi ko mba mbona nawe dufite ikibazo, tugaterwa nawe ukantera? Umva nk'ibintu uba urimo ariko. Ibintu mubwiye. Umuntu w'umugabo arabura gutekereza igisubizo cy'ibibazo dufite, ngo ariko ubu ndabona ngo nawe ubwawe ntabwo nzi niba ngufite, ngo ntabwo nzi niba ibyo ni byo bintu ushyize imbere. Reka tugere mu gihe cyo kwicuza kuko twakoze ibyaha byinshi. Ibihe byaha wakoze, wowe ugenda ubyicuza, wowe ufite wabikoze. Njye nta cyaha nigeze nkora. N'ibyo urimo uteganya gukora si ibyaha, kandi kukigambira gusa uba wamaze kugikora. Manzi, wambabare ukamvanaho akavuyo mu Nta kavuyo na kamwe ndimo nkutera, kuko ngewe ibintu ndimo nkubwira ni uko unanirwa kumva ukuri. Ariko ushobora kutakumva uyu munsi, ntibivuze ko ejo utazakumva. Hama mutangiye kuntega iminsi. Ntabwo ndimo nkutega iminsi. Kura utege wumve icyo nkubwira, ukirebe nk'umuntu mukuru, wikoshywe n'amarangamutima kugira ngo ugere ku byo ushaka, ariko utareba ingaruka bizakugiraho. Reka nanjye ndacyagukeneye, ndagukunda. Reka nkubaze, njye nigeze gufata ku Ninkubura se? ngufu? Ninkubura, oya, ibyo bireka, nta nubwo ari byo twavuze. Nujya kwiroha muri ibyo bintu bikantera ikibazo cyo kuba nakubura, noneho nkahita mbura intama n'ibyuma. Nkabura umwana wanjye nawe nkakubura. Ariko ma, iyo seseme y'umwana wawe noneho yingiza, iyo seseme y'umwana wawe se kuki utiyakira ko nta mwana ufite? Si undi umukene arabyara? Ngo iki? Umukene arabyara. Ntashyo ukora. Simbizi. Numenya icyo ngicyo nibwo uzamenya ukuri. Sawa. Naho ubundi ibindi byose urimo, ndakubwiza ukuri, bishobora kuzakubera ibibazo ukabura intama n'ibyuma kuko Ngiye umushyigikire mu mupangu wanjye, ibindi byihorere. Fabiola ntabwo agomba kubyara iriya nda. Umugambi wo kwica umuntu. Sinshaka ko na Rafael yo Umugambi wo kwica umuntu uwo nguwo. Nawe umbangamiye nakwica. Do. Nawe umbangamiye nakwica. Do, ndagukarabiye, icyo ntacyo ngufasha. Wanyica, wagira ute, icyo wakora icyo ari cyo cyose ku buzima bwanjye, I don't care. Wanyica, wakora iki, ibyo wakora byose ntabwo nitayeho. Icyo nakubwira ni kimwe, ni uko n'uwica nawe apfa. Icyo ngicyo wacyumvishije. Manzi, Manzi, Manzi! Iminyu. Ese ubwo ubu bundi ubona uri umugabo nyabaki? Isezerano. Unsuzuguze kariya kamayibo ngo ni Fabiola koko koko! Rafael, ni ukureshya n'ingano yawe. Ariko ubundi ujya wibuka umuryango uturukamo? Ujya uwibuka? Cyakoze warabasebeje, warabasebeje. Ibi bintu nibara ko babimenye uzicuza. Ariko umva nkubwire ikindi kintu utaruzi: njyewe na Fabiola, intambara yanjye nawe, Satani azaza ayisifure, arebe ahantu ubugome bukorerwa. Uri kunyumva neza? Kuko uriya ntabwo agomba kumbana. Agiye kureba ukuntu intama zambarwa, abone Joy uwo ari we guhera hasi kugera hejuru, abone n'ibyo naguhishe wowe utazi. Ibyo ukanyishe se ko nawe abifite? Sawa, uraza kumbona, uraza kumbona ubwo wishinyikishwa ibyinyo hejuru. Ariko ibyo ni ibiki? Manuka ugende. Manuka njye? Manuka ugende. Hano ni ujye inzu, utazaza kunkanga hano. Ufitemo 50, nanjye mfitemo 50. Ibyo ukangisha nawe arabifite. Yakangisha iki se? Wazajya ukamufasha. Eh. Ku mugabo wisuzuguza gusa, ukajya gusambana n'abantu bafite ibisebe bingana kuri iyi. Ese undi bigutwaye? Ariko mwagiye muriyubaha. Bigutwaye? Wagiye wiyubaha wa mugabo udafite 12. Ariko ubu nibyo byagukuye imahanga cyangwa bakurangiyemo umuti? Ariko abagabo badashinga we, cyakoze wakubona mani ingo zibitse byinshi. Ni ukukubona tu indeshyo, nta n'ikintu kirimo. Ubu nawe ujya wihamagara ukumvura umugabo utunze abagore hano babiri mu nzu. Ibyo bikurebaho iki? Aho Wajya bitandeba. urebesha. Aho bitandeba ni he? Nihe bitandeba? Ntabwo ndi umugore wawe, ntabwo nasezeranye nawe. Ni ibiki bitandeba? Ubu urumva ngo kujya guhangana na Fabiola Ubu ariko none bikeneye. sigaye nkubona nk'umugabo w'amafuti, kuko njye ntabwo nahangana nawe. Fabiola niwe mugomba kujya guhangana. We, nzabanza mpangane nawe wowe ubwawe. Njyewe? Nzabanza nkumvishe. Reka mubwire, njye nta kibazo mfitanye nawe. Ugifitanye nande? Kuko iyo nza kuba mfitanye ikibazo nawe mba narakuritse kera nkagenda, mba narakwirukanye muri iyi nzu. Ibaze, wirukana nande? Ariko Wirukana nde se? rega ubundi Wirukana. urubanza ruri kuri wowe mu mutima wawe. We- Ni wowe urwana n'ibi bintu biri mu mutima wawe, ni wowe Kurusha wowe wagiye gutera inda umukozi. Yirabura. Wowe wowe ufite uw'umutuku se, kubera icyo agiye kuryamana n'umukozi aba indashima gusa. Wari wabuze iki? Wari wabuze iki? Subiza. Ariko undi uri umuntu nyabaki? Urabona si ndi ikivejuru? Ishi yewe. Ndi ikivejuru ra? Naba n'ikivejuru wenda cyagira umumaro. Ese niba ubona nari umugabo ubundi, ariko mu ku bantu banjye uracyakururana iki nanjye? Indi ukururana iki nawe koko? Se uri ko njye nkurana nawe? Ahubwo ibintu ukorera mu maso yanjye nibyo bigayitse. Reka nkubaze, nagukoreye iki mu buzima gituma unyitura bino bintu, gituma usambana mu maso yanjye, gituma unca nk'amazi, unsuzugura, unkorera iki? Naba naragukoreye iki? Iyo uza kuba hari icyo wankoze ntabwo nakwiye ko nyiri kumwe nawe, mba naragukimbije kera cyane kabisa. Ukimbiza nde? Ahubwo ningiye baba baragukimbije, ngiwe nanjye mba naragukimbije ukarusohoka. Njyewe nzakwice, njyewe igihe urumva naguheza umwuka neza nkakurangiza. Fayeru wa mayeru. Umva mubwire we, n'ikindi gihe. Ceceka wa maheru, uko gisa wica nde? Uzambazwa, uzambazwa wowe. Mba numva na Wangira ikizi? Wangira iki? Bamfunga nuko igihugu gifite amategeko. Yamaze njye nawe ubimenye ko gisa. Hari igihe uzangwa mu ntoki, hari Zibaho. igihe uzangwa mu ntoki. Zibaho, maheru. Urimo uririza ko ndiba se buriza nagukubise, mwukubise wambwa, byagenda gute? Eh, soma, umva nutanyitondera wowe uraza kungwa mu maboko. Izi game zawe genda zirambiwe. Uragasa urimo urarira, komeza urire. Ariko waribonye ku buryo uzajya ugarama hano umunsi wose se? Wibonyemo iki, Fabio? Wibonyemo iki? Urabona ndimo iki se nyine? Sha, ntacyo. Haguruka si byo, haguruka. Inde? Hari uretse se wowe. Ariko Gira vuba, nta soni wo ugarama muri izi. Haguruka, gira vuba. Urashaka iki? Ushaka iki? Urashaka iki? Urashaka iki? Cyande nande? Nkoraho nkwereke, nkoraho nkwereke noneho. Besire, nta n'isoni uko kibonye. Rekeraho. Ariko ubundi uri igiki, Fabio? Ni igiki naguhaye muri runo rugo? Ubundi urambaza, urashaka? Fabio, umva mbwire, undi munsi ntuzongere kumenyera. Fabio, nakubwiye nzakwica, nzakwica Fabio, nzakwica. Have, have. Nakubwiye ngo nzakwica, nzakwica Fabio, nakubwiye ngo uva manzi. Oya, oya. Manzi. Oya. Manzi. Kurwana ntabwo ari igisubizo cy'ibibazo byose. Ese abantu Kubera iki buri munsi ari jye uhora uyitambika? Abantu Wajya ureka nkabanza nkamugukosorera. Ukosora nde? Oya. Ukosora nde wangegera? Se mbereke. Ibeshye, ibeshye, ibeshye bita nk'iki. Oya. Ibeshye gato, ibeshye. Ibeshye, oya, itagira ngewe kwe, reka nkubwire. Gatoya, akutekereza ko ari wowe hari warwara. Oya. Arakwica, reka nkwereke, ariko rwose n'icumu manzi wanjye, manzi. Oya, ariko abantu bakuru mu Rwanda gutya, mbaca kenshi mwese murebe. Manzi, hari icyo ntakorera na mushiki wawe. Ninde? Arashaka iyi. Ninde mushiki we? Hari undi uhetse se wambaye? Njyewe ntabwo ndi mushiki wa Manzi. Urega iki? Washyano ry'umugore. Reba. Guhera ku itangiriro byose niwe wabitangiye. Ariko Fabio. Manzi ni umugabo wanjye wahahise, ntabwo Manzi ndi mushiki we. Niba utari ibyo wari ubizi. Ziba aho ngaho, wamubwije ukuri. Ntabwo ndi kumva. Niba utari unabizi. Ntabwo ndi kumva neza. Naso igihe wirirwa uzajirwa uvuga ubusa n'ubusa, njye ni mushiki we he? Kigoryi cy'umugore kidatekereza gusa, ahubwo kaza kumpagiraho. Nsubiza ngo nguye. Mva. Ah, nsubiza ngo Wita nguye. ku byo Fabio yakubwiye. Ziba, mubwize ukuri. Mubwize ukuri. Nari umugore wawe wahahise. Hanyuma se? Ntabwo ndi mushiki wawe, sinzigera mbona mushiki wawe. Murekera kurwana. Ndakwiyamye rero. Fabio. Murekera kurwana. Fabiola. Icyo nshaka ni uko mutongera kurwana. Subiza. Ibindi byose birangirira hamwe. Manzi, Manzi, ceceka ubu sinkinagukeneye. Mwese. Fabio. Ndabicaza aha Manzi mbakubite yari iki umugabo cyangwa wawe. mbazirike, ntabwo mwemerewe Mbabara. kurwana. Byose niwe wabitangiye. Manzi, niyo mpamvu. Waje hagati yanjye, uza kunyibira urugo, unsenyera urugo rwanjye. Fabio. Uravuga ngo buri kimwe cyanjye cyose wari ufite urakinyambura, warangiza ukaza Rekera. kwirirwa unjajwaho. Rekera aho ngaho. Ndekera ibiki? Ibyo ari byo byose murimo mujyamo impaka, murekere aho ngaho kurwana, ubundi mujye mu mpaka. Manzi. Kurwana byanyu. Manzi, ni ibiki ndi kumva? Ni ibiki ndi kumva Ni iki hano? utumvishije? Nicyo utumvishije se? Ngo iki? Nicyo utumvishije? Nongere mbigusubiremo. Fabio. Ntabwo ndi mushiki wawe. Guterana Ntabwo ndi mushiki amagambo. wawe, ndi umugore wawe Rekera. wahahise. Ni ahahise nyine. Ehe. Niba ari ahahise se hari icyo Joy. ushaka? Rekera Manzi aho yarakuriye. rero. Rekera aho ngaho. Ariko ubundi wandetse. Rekera aho. Manzi, ubundi wandetse. Wakora iki? Murekere aho ngaho. Ntuzongere rero n'umunsi wa rimwe ugiye kumbwira ngo mvinde imwe n'iyi ngegera y'umugabo. Iyi ni imbwa mayibobo. Ntunuke. Nawe ngo uzi ko ufite nzabagabo. Ntuntuke. Ntuntuke. Narishoboye. Ntuntuke, murekera kurwana. Reba imyaka yose wirirwa ubeshya uyu Ntimugashondane n'inkoko. Ndamubeshya? Utamubeshya. Njye namubeshya iki se? Ntumwirirwa umubeshya ngo ndi mushiki Ceceka, wawe njye. Nta jambo ufite. Ntabwo nose rimwe Nta nawe. jambo mfite, ufite. Ceceka. Ceceka. Urabona ukuntu mwiha gushyamirana, mugashondana nk'inkoko zirarira, nta n'isoni. Fata ibyo ufatwa ibyawe ugende woho. Fatwe wiba. Hoshi, genda, nta soni. Uzibeshye wongere kuvuga ngo njye mvukana n'iyi nkungu. Ngaho genda. Ndakwiyamye. Genda. Jo, reka Cyangwa- nkubwire uburyo Genda. akurambaza iki? Ntacyo nkubaza, cyangwa ugende. Aha ni mu rugo kwa Rafayeli noneho. Rafayeli ntawe uri aha ngaha. Ndagukubita ugire ngo Akubitwe n'inkuba, ibeshye. Eh. Ibeshye noneho urebe ngo ndayibatwikira. Manzi, Manzi. Nta kintu nshaka cyo kongera kubona mutongana. Nta kirego ufite cyo kuvuga hano. Iminyururu y'isezerano, iminyururu y'isezerano twari dufite, iminyururu y'isezerano, turi kumwe, turi mu nzira imwe gusa aho.